ijambo ry'Imana ryo muri iki gitondo bakiri ku bavandimwe rikaba rigira riti urwo rugamba ntimushobora kurutsinda mukoresheje umuco karande w'abasekuruza banyu. Ntibibaho. Nubwo akenshi abantu barwanira imico yabo, ariko burya umuco karande ntabwo mugihe ariko ugira ibintu byubaka. Hari ibibamo byinshi ariko harimo n'ibibamo bisenya. Imana ariko agira ikintu. Umuco mwiza kandi wubaka ntiwubakiye kuri Kristo, ntiwubakiye ku ijambo ry'Imana, ntiwubakiye ku Imana. Igihe cyose rero turwana ingamba dukoresheje ibindi bitari ivanjiri cyangwa tukumva urugamba nabi dusaba imbabazi. Nyemere imbere y'Imana ishobora byose.
imana yacu bira neza abayoboke bawe maze bibande bahunga ingabire zawe nyinshi bagurumane mu kwizera ukwemera n'urukundo maze igihe cyose bahore bita ku mategeko yawe tubigusabye kugaya kristo umwana wawe n'umwami wacu imana mana ugatekana mu bumwe bwa roho mutagatifu ukwiriye barasimburanye isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya baragowe abashumba batereranye ubushyo bwanjye bukagwa mu rwuri ubu ni uhoraho wivuze none rero uhoraho imana ya isirayeli avuga atya kubashumba baragiye umuryango wanjye nimwebwe mwatereranye ubushyo bwanjye murabutatanya ntimwabwitaho nyamara ariko njyewe ubu ni uhoraho wivuze ngiye kubahagurukira mbahane ubugome bwanyu njyewe nzakoranya ayobotse mu mashyo yanjye nyavane mu bihugu byose yatatanyirijwemo nyagarure mu biraro byayo maze yororoke nzayashinga abashumba bayaragire kuva ubwo nazongera kugira ubwoba cyangwa amakangarane kandi nta na rimwe muri yo bizongera kuzimira ubu ni uhoraho wivuze igihe kiregereje ubu ni uhoraho wivuze maze nzaguhorere kabutumumero umwuzukuru w'indahemuka azaza ari umwami ufite ubushishozi kandi uharanira ubutabera n'ubutungane mu gihugu ku ngoma ye yuda izarokorwa maze isirayeli ikiri mu mutekano izina zitwa niri uhoraho niwe butabera bwacu iryo ni ijambo ry'imana uhoraho niwe mushumba wanjye na Yeah.
isomo ryo muri Paulo mutagatifu yandikiye Abanyefeso bavandimwe ubu ngubu muri Yesu Kristo mwebwe abari kure y'Imana kera mwigizwe bugufi yayo mubikesha amaraso ya Kristo koko rero mwe mahoro yacu Abayahudi n'abatari bo yabahurije mu muryango umwe maze atugwango rwabatandukanyaga rwarumeze nk'ubukuta ruri hagati yabo yakuyeho itegeko n'amabwiriza riherekeza kimwe n'imigenzo yabyo kugira ngo bombi ari umuyahudi ari n'utari we abahindura umuntu umwe mushya muri we bityo agarure amahoro maze bombi abagire umubiri umwe abagorore n'Imana abigirishije umusaraba we awutsembeshe inzangano zose yazanywe no kubamamazamo inkuru nziza y'amahoro mwebwe mwari kure kimwe n'abari hafi ubu rero twese uko twari amoko abiri tumukesha guhinguka imbere y'Imana Data tubumbwe na Roho umwe iryo ni ijambo ry'Imana atatuwe maze mu gihe gatoya
bikaba azabindi abana batangiye baririmba bagira bati uru rugamba turwana rurakomeye. Aha Yesu yagiraga ati muzayitaruye gatoya adatuwe maze muruge gatoya. Ni igihe intumwa ze za mbere zari zikuye ku rugamba, atari urugamba rw'amasasu nk'uko nabivuze, atari urugamba rw'amagambo, ahubwo ari urugamba rwo kwigisha ivanjiri, ari byo abana bise urugamba rw'amasengesho. Umuntu akaba yagira rero ati yego nibyo, ubuzima bwa Kristo twabigereranya n'urugamba, ariko nanone ntitukatatye tukatatse ngo twumve ko ibintu bya Kristo nahora muri icyo urugamba, turi mu rugamba abantu ntitugere cyangwa turuhuka ngo dusinzire twize. Aha Yesu Kristo aragira ati Kristo ubwanyu mwihindukije mutuze, mujye ahantu hadatuwe mwiherere mutuze muruhuke gatoya. Urugamba ni rwo ariko si ubuzima bwose bwa urugamba, bifite ubuzima umuntu yazabuvamuka ubuzima. Nugira ibintu bigera ngo Daniel n'abandi seke mugide mugire gutyo, ntabwo gusenga ari gusenga no ku muhanda ugenda basusa ntusubize gusenga. Oya ubusigo bw'Ukristo tuvuga ibi birangiza wenda ngeze kutababwira ngo ntiwambwire uburyo yari umuntu w'umurokore yaganiriye uburyo abagatulika igihe natwe tukarya. Umuntu w'umukecuru yari atuye mu gipangu cye, umurokore yari atuye mu gipangu cy'umukecuru ukunda gusenga cyane rwose, buri gishapure akayitoza abana akagira ate, ariko icyamutangazaga ni uko hari igihe yagiraga gutya akaba ari kuvuga ishapure umwana yakorora gatoya akaba gucinya urushya kugira ngo akomeze. Natangiye gusinzira akamucinya urushya mu rusenge, ndahamije izina rye Yesu Kristo agira ati mpumeka n'amazuru yawe yombi atuze. Ubukristo ntabwo ari uruhaba igihe rudasanzwe kuko ubuzima hazabubamo urugamba nyinshi, ariko ugomba kujya unamenya ko ugomba kugira igihe ugatuza ukaganira n'abandi unaniwe ukaruhuka, abana niba bananiwe bakaruhuka. Bahata amasengesho arenze ikigero cyabo, hano babyutse mu masaha munani muze dusenge vuba vuba tugere dute senga, ariko bijyanye n'uko umuntu ameze. Niba urwaye warenze kuri udusengesho tugufi tujyanye nazo Imana irakumva. Nibyo Yesu Kristo agira ati nimusenga rero ntukabe nk'abafarisayo cyangwa abapagani, ugitanye amagambo uri ku Imana irakumva. Burya siko bimeze. Icyo ni kimwe Yesu aragira ati muzeherereye muri urwo rugamba rwanyu rw'ubuzima niruhukire ugatoya. Ni byiza ko ku cyumweru amakiliziya mu Rwanda menshi yubatse ahantu hitaruye ku misozi n'iki, ku cyumweru akagira ati ibyo maze mbisi akajya hitaruye niruhukire ugatoya. Burya mu kiliziya tuba tuje gusenga ariko no kuruhuka birimo turukira mu Mana, si byo? Bana rero mujye mu Rwanda mu rugamba rw'amasengesho, ariko murujyanemo no kumenya ubuzima. Umuntu akamenya kuruhuka akamenya imyaka agezemo n'iki n'iki. Kuri uyu munsi w'icyumweru rero ijambo ry'Imana rikagira riti urwo rugamba ntabwo ubwo warurwana ngo utsinde ukoresheje umuco karande w'abasekuruza bawe. Pawulo intumwa twumvise agira ati mu muco w'Abayahudi uko byari bimeze mu gihe cya Yesu ndetse no kugeza n'ubu mu Bayahudi niko bikimeze, mu dini ry'Abayahudi harimo amoko abiri abiri gusa. Ubwoko bwa mbere bibwiraga ko buruta n'ubwoko bw'abandi, kandi na n'ubu benshi niko babitekereza uhereye no kuri uriya mugabo yagize ati utwo tuntu tw'uturungi two muri Afurika ubwoko bwo hasi ntugiye kububarisha mu mitwe yabo niko bikimeze.
ubwo kugambere bigira ko gutabandisha ya ningenzo ubwabene ni utarumya uti uri hasi nyine kabona amategeko ajyanye n'ibyo n'imigenzo n'ibiki byose muri aya mategeko rero akaba yubatse ashingiye kuri icyo cyangwa kabiri gusa muri ayo moko abiri gusa rero ugasanga ariko n'ibintu bitari byiza Yesu Kristo yanenze cyane nko kutagirira abantu impuhwe ngo ku isabato niba arwaye azashaka undi munsi abone yifuze niba ariza pe ibintu byinshi ugasanga ibyari nyine abayahudi abafarizari bameze nka babandi bari ku rugamba nyine ibyo twaririmbaga akaza gucengereza iwawe buriya babacenge agiye kugira ngo azagakaraba buriya none ko abampuza kandi itegeko ribibuza icyakoze neza hano muri yahudi kandi nta kibihano mugiye gukora gishe isabato yewe kabone n'iyo twaba ari ugufungura urugi rwe agahamagara wa muhitu wo hasi umunyamahanga ubwo bwoko bwa kabiri ngo ino fungurire di hari umucakarabo ibyo rero nibyo kirisitu yanenze kirisitu akagira ati ijambo ry'imana rikagira riti urwo rugamba murimo yego n'urugamba ariko ntabwo ari urugamba rutuma udahumeka urwo rugamba ntabwo ari urugamba washingira ku mico karande y'abasekuruza uzatsinda siko bimeze aha rero hakaba mo kabiri abakobwa b'abayahudi ubwo bwo hejuru mu bijyanye n'iyo migenzo yose ariyo kirisitu arwanya hanyuma hakaza rero n'ubundi bwoko abanyamahanga atuzuye abatari abayahudi abo bari hasi nibo ku isabato ushobora kubwira ngo ntukingurire ngwino ugire gutya ngwino ugire n'ibindi n'ibindi kuko ari abapagani aha rero intumwa zoherejwe zasigiye muri urwo rugamba koko ariko urwo rugamba noneho kuri Yesu Kristo urwo rugamba ntabwo ari urw'amasasu cyangwa urw'amagambo ni urwo kugira ngo abantu bamenye ko mu buzima hagomba kuba ubwoko bumwe gusa ubwoko bumwe gusa bushingiye ku mana binyuze kuri Yesu Kristo aha rero izi ntumwa zari ziguriye kuri urwo rugamba Yesu Kristo azireye cyabona zirananiwe ariko nanone akunda ibyo bakoze bari bakoze ikirere kuko n'ibyo dusabwe aho ivanjiri ntabwo bivuga byose ngo bibagira gutya ariko baje gutanga raporo aho ivanjiri agiye baraje bamumenyesha ibyo bari bakoze byose n'ibyo bari bigishije byose amaherezo arabikunda abona ko barwaye n'urugamba rwiza n'ati muze muze tujya hiherereye muruhuke gatoya ibindi mu muterere n'umutwe cyangwa ibiganiro ejo bari kagira ipfukamwe n'uko ariko abandi babatanze hakurya basanga ari n'umwe kurwara barakomeza birumvikana aha rero twajya tuti dukoresheje ibi pawuli intumwa agarukaho akuba umuco w'abayahudi agira ati twari nk'amoko abiri ubu dusigaranye ubwoko bumwe muri kirisitu ubwoko bw'abakirisitu aha twashakira tukagira tuti icyo bari bigishije yesu yakunze nuko bari bigishije kandi batoza abo bahuye nabo kuba umuntu umwe gukora ubwoko bumwe gusa ubwoko bumwe abantu abo aribo bose baba abayahudi baba abanyarwanda baba abandi banyamahanga abo aribo bose ni ubwoko bw'imana ibiremwa by'imana n'abakirisitu bagomba gutozwa ivanje bagashingira ku rukundo rw'imana bakabaho nk'abana b'imana aho gushingira ku mico ya kera aha rero niho pawuli intumwa zigira ati yesu kirisitu yakuyeho amategeko ya kera ayakoraga ibi n'ibi n'ibi by'abayahudi akatugira amoko abiri yabikuyeho kugira ngo twese turi umwe tuyobowe na roho w'imana tube ubwoko bumwe bw'abakirisitu ibi rero nibyo bari batoje abakirisitu bavandimwe nibyo intumwa zari zatoje abo bari bagiye kwigisha ijambo ry'imana ari nayo mpamvu yesu kirisitu yabikunze kandi akabona ko koko bananiwe bivuze ngo rwose mucururuke noneho tukaba twagira tuti ni gute se yesu kirisitu aduhamagarira guhugura abantu bose mu bwoko bumwe bw'abakirisitu ni gute twakura aho bwoko dusanzwe tuzi dusanzwe turwanira
abantu tukabagira ubwoko bumwe. Aha tugiye mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya tumaze kumva twasangamo ibisubizo bimwe na bimwe. Yeremiya aragira ati ni mwatereranye ubushyo bwanjye. Niba mu bantu hari abutereranye ntubitege, ntukareke kubabeshya mu kubatoza ubu bwoko bw'umuntu. Uwo batereranye se wavuze ko uri mu bwoko bwe, ko muri mu bwoko bumwe, ko muri mu muryango. Umutererana ntukomeye, gutatanya cyangwa kubiba amacakubiri, ibyo ntibishobora gutuma abantu baba mu bwoko bumwe. Yeremiya akongera ati mwete rero umuryango wanjye, ubushyo bwanjye ntimwabwitayeho. Narabaheje bamwe na bamwe. Umuntu akaba yagira ati uwo baheje se ntumwiteho, wamubeshye ko muri mu muryango umwe, ko muri mu bwoko bumwe. Kabone niyo muri bya bindi by'umuco mwaba muri mu bwoko bumwe, ko uramuheje ntumwitayeho. Urajya ugasinda ukagira gute, isigaye itari nini. We akarara yiziritse umukanda yishwe na bwaki, wamubeshye ute ko muri mu bwoko bumwe cyangwa muri mu muryango umwe. Uwo wagiriye ubugome se wamubeshye ute ko muri bwoko bumwe mu muryango umwe. Uwo wahinze mu bwoko wamubeshye ute ko muri mu muryango umwe, mu bwoko bumwe. Yeremiya rero akagira ati ahubwo icyo dusaba kugira ngo abantu bajye mu bwoko bumwe bw'umuryango w'Imana, icya mbere na mbere ni ukugira ubushishozi. Ubwo bushishozi akaba ari bwo dukoresha mu mico yacu, tukayijora tukareba igishobora kuduhuza ibindi biri mu mico biba amacakubiri bitaduhuriza hamwe. Ibyo byose tukabikuramo. Akongera ati kugira ngo abantu babe mu bwoko bumwe bw'Imana tugomba kwibuka ubutabera n'ubutungane, tukaba indahemuka, tukazana umutekano kuri bose muri byose. Yaba umutekano w'ibyuzi cyangwa umutekano w'igifu cyangwa umutekano w'ubuzima busanzwe, iyo urwaye ugira umutekano ufite umutekano. Uba ufite umutekano none niba urwaye ntakurwaza, ntanabone ko warwaye, ntagufashe kwivuza kandi abishoboye, yakubwira ate ko muri mu bwoko bumwe? Wamubwira ute ko uri kumutoza kuba ubwoko bwa Kristo? Yesu Kristo rero abakristu bavandimwe aduhamagarira ko abantu bose baba mu bwoko bumwe, aho kugira ngo babeho abanyamahanga n'abayahudi cyangwa se amoko angahe mu Rwanda, amoko magana angahe muri Congo, amoko magana angahe muri za Nigeria n'ahandi. Ati oya, siko bimeze. Ubwoko bw'abakristu nibwo bugomba kubaho bushingiye ku Mana. Aha nta kubifata nabi, kuko nk'uko mutagatifu Agustini abivuga, hari abo twibwira ngo ni abakristu ku isi na gusa bari muri kiliziya kandi batayimwe. Niba udashingira ibintu byawe ku Mana, ufasha abandi begere bite kubatishoboye, uharanire ubutungane, ubutabera, yewe niyo waba uvuga amashakuri ijana ku munsi ntabwo uri umukristo. Undi rero niyo yaba atigera agera mu kiliziya ariko umugana ashoboje akamugaburira, urwaye akamwitaho, akagira ati ni Yesu Kristo agira ati nari ndwaye urangwaza, nari ndi mu buroko uransura. Nabikoze ryari iki nyagasani ko ntigeze kumenya? Igihe cyose wabikoreye ukiri mutoya cyangwa uciye bugufi, igihe ibyo wabikoreraga. Aha rero hari n'uwo wibwira mu bagani kandi akurusha ubukristu nubwo akigeze abatizwa, hari n'uwo wibwira mu kanya kadiri nyamara wenda kurusha tunganira Imana. Muri iyi minsi hari abashyitsi tuba dufite ariya mabwiriza, kandi iyo abashyitsi baje akenshi turabajyana bakajya gusura urwibutso hariya ku gisozi. Ariko hari
hari ikibazo bakunda kutubaza ugasanga turarebanye nuko nasubiza igisubizo kimwe iyo bavuyeyo cyangwa iki hari igihe uganira na we ukakubwira ati wabonye bimeze bite akakubaza ahubwo wowe ubwoko bwawe ni ubuhe tukarebana akenshi rero umunyarwanda nicyo ni byiza gutoza abantu kuba abanyarwanda ariko tutari umunyarwanda ijambo ry'imana riragereranya n'ibyo ushobora guhera kuri ibyo ariko hari irenze kurushaho bakubwiye kuti ndi umukristo ndi umunyarwanda w'umukristo kuba umunyarwanda ntabwo bihagije ngo urangire n'abandi neza ngo abashoboye biteho abarwayi biteho mbere guheza abandi ushinge ibintu byawe ku mana gutoza abanyarwanda kuba abanyarwanda uhereye ku muco w'abanyarwanda gusa ni ikibazo kimwe no gutoza abantu ngo ijambo ry'imana uhereye ku muco w'abayahudi waba umuco w'abayahudi yandi muco w'abanyarwanda hari ibintu usangamo byiza ibyo bishinga ariko hari n'ibindi bisenyi utagombye guheraho ngo gutya na gutya ijambo ry'imana abakristu bavandimwe rero riragira riti mutoze abanyarwanda bose kuba abanyarwanda ariko uburenzeho kubatoza kuba abakristu bashingira ubuzima bwabo ku mana ku butabera bwumvikane ku rukundo gufatanya ibintu byinshi n'ibishonje ababifite dusangire ugaburire n'umpeza ze kuzamura umutego turi mu muryango niba twaye se tukareba kujya kandi washoboraga kuba wakandikiwe nuka narwaye bwaki narwaye umutwe usanzwe rute umunyarwanda nkanjye yesu kirisito aragira ati abantu bose batoze kuba ubwoko bumwe bw'abakirisitu ubwoko bumwe bw'abakirisitu budashingiye ku bihugu byabo gusa budashingiye ku mico karande yabo gusa ahubwo bushingiye ku mana bushingiye mu gufatanya bushingiye mu kuba abantu b'imana b'abakirisitu bidashingiye kuba umukirisitu ku izina gusa ku ishapure gusa uvuga gutya ariko bikarangirira ahubwo bube bw'abakirisitu yesu kirisito agira ati nari nshonje urampumuriza nari mbabaye urampumuriza nari mfite ubwoba nakutse umutima urangegera natuza nari naniwe kugira ngo ngwino ngwino uruhuke ngwino ahiherereye uruhuke aha igipaje twumvise uyu munsi yesu kirisitu amaze kujyana intumwa ze ahiherereye kugira ngo baruhuke hari ikintu gikomeye yongeyeho kandi kijya muri ibi ngibi byo gutoza abantu kurenga ibyo ngibyo bye by'imico n'ibihugu n'ibiki ahubwo bakajya mu bwoko bw'imana yarareye ibyabona abantu benshi baje abigisha ibintu byinshi arangije uretse no kunanirwa abona ko bamwe bajya nabi bashonje agomba kuba ariko naba yarigera kugira ngo arebe abantu ari nawe urwaye bwaki nubwo ari nk'inkongi yihari ariko birashoboka agira ati intumwa zitivaye ibyo bagenzi bajye kureba ibyo bari yesu kirisito ati nimubahe ibyo kurya mu bwanyu nimubahe ibyo kurya mu bwanyu ni gute se uzambwira ngo turi mu bwoko bumwe wowe urya inshuro enye ku munsi ibisigaye ukabimena kandi njye rwaye bwaki nibwo bagize bati turagira ngo tujye kugura se amafi mufite amafi agari dufite amafi abiri n'imigati itanu mu bicaye yesu kirisitu nibwo atubuye imigati atubura amafi bararya bose barahabwa ibisigaye ntibabigishe ubusa hari igihe umuntu w'umukene nawe ushobora kumutura umuntu yarangiza mu kinyarwanda aravuga ngo nta mutindi wakize byari ibisigaye akabitera umugeni ni muri kusanye nabyo bizagira akamaro ntabwo upfishe ubusa kandi n'ejo hazaba ikibazo yesu kirisitu rero guhera kuri icyo kimenyetso akagira ati urugamba murimo ni urugamba rwo gutunganya imana ni urugamba rwo guhuza abantu bose mu rukundo rw'umusaraba ariko mujye mucishamo mu ruhuke mbere ko abandi bananiwe mubabere uburuhukiro mubafashe kwihangana
hanyuma mubatoze kubana n'abandi no gusangira kandi bitari mu magambo gusa nk'uko ngiye kubikora. Abo bashonje nibicare mbahe ibyo kurya, namwe rero nimugende dushakire abandi ibyo kurya batabifite. Ukoresha udukaramu ufite, ukoresha ubwenge ufite, ukoresha umushinga ukize gute, ukora imishinga yo kubaho n'imiryango yacu, kuki tutakora n'imishinga yateshamo n'abandi batishoboye? Ni gute twafasha abantu kubona icyo kurya? Ni gute twafasha abantu kwirobera iki? Nujya kuvuga ngo abakene bose uzagenda ubagaburire, ntacyo uzabasha. Ushoboye ntacyo uzagerageza. Na Yesu Kristo aragira ati abakene bazafasha. Ariko nanone uko ni ko mushoboye mushyiremo ibitekerezo murebe ko n'abandi babaho, murebe ko n'abandi bo hasi bashobora kubona uburyo bifuza, murebe ko n'abandi bo hasi bashobora kubona ibyo barya, murebe ko n'abandi batuye mu manegeka bashobora gutura ahantu nabo batuza bakabona amazi bakabona umuriro nk'abandi, murebe ko n'abandi bambaye ibyokera bashobora kubona imyenda bakambara bakabaho. Urwo rugamba rero nugire ngaruke kuri rwa rugamba rw'abana, urugamba rwakarekare mu gitondo mu cyumweru. Yego, urwo rugamba rero ni Yesu Kristo ashaka, urugamba rwo kwegera Imana. Kandi wakwegera Imana utegereje abantu, cyane cyane abantu baciye bugufi. Murakurikiye bikomereze kandi mukwemera nemeye Imana imwe yarashobora byose ayo mu ijoro n'isi ibiboneka n'ibitaboneka. Nemera Nyagasani imwe Yesu Kristo Umwana w'ikigeri w'Imana ya byose Imana Data yari isanzwe imubyaye, Imana ikomoka ku Mana n'urumuri rukomoka ku rumuri, n'Imana nyakuri ikomoka ku Mana yabyawe ntiyaremwe asanzwe kamere na se, niwe byose bikesha kubaho. Icyatumye amanuka mu ijuru ni twebwe abantu no kugira ngo tukire. Yasamwe kubyara umutagatifu abyarwa na Bikira Mariya n'urupfu rw'Umwami, yabambwe ku musaraba w'inzabira ku ngoma ya Pontiyo Pilato, nyuma yaho bagiye arapfa maze arahambwa. Nuko ku munsi wa gatatu arazuka nk'uko byari byahanditswe, maze azamuka ajya mu ijuru yicara iburyo bw'Imana Data, kandi azagaruka mu ikuzo gucira urubanza abazima n'abapfuye. Ingoma ye izahoraho iteka. Nemeranya n'Abo Mutagatifu, nyagasani ubanza ubugingo uturuka ku Mana Data na Mwana, arasengwa agasingizwa n'Imana Data na Mwana. Niwe wabwirije abantu ibyo bavuze. Nemeranya Kiliziya imwe ntagatifu gatolika kandi ishingiye ku butumwa, ahamya ko batisima n'imwe ikiza abantu ibyaha, kandi ntegereje izuka ry'abapfuye n'ubugingo bw'igihe kizaza. Amen. Mwicare dukurikize rero dukurikira
Padre, eu vou sair aqui de um tamanho tão grande na terceira ano, que me manda dar para falar a Deus. Nessa semana, eu vou fugir de um tamanho que seja a minha terceira, um tamanho que me ocupe e candidate que seja a minha. A tirar a maturo, ele não vai o que lá, mas ele até fuse. O Yahoo me deixava o Ahai, a maturo é a rede, mungane, o Diango, a maturo é o Nuese, o Ipe, a Fuguia, a Fusini, a Candi, a Eterro, o Mitira. O Jesus Cristo, a Miwato.
twimakire maze umwe w'umwese yigi koko ni mpongo y'amaraso yanjye amaraso y'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka amaraso agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mushyire imbabazi z'ibyaha ibi mujye mubikora n'urwibutso rwanjye. Imana yacu turakwinginze ibyago byose ndetse n'ibyakazemo amahoro imwe zari turengere zifite icyaha cyose turi
ufite n'amakuba yose mu gihe zitegereje amizero mahire no kuza k'umukiza wacu Yesu Kristo. Nyagasani Yesu Kristo, wabwiye intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yawe, wirinde ibyaha byacu aho wese kwemera kwakiriza yawe, maze ku bushake bwawe by'amahoro kandi wumvire mu bumwe buhoraho bwawe iteka ryose. Nimugire iteka amahoro ya Nyagasani. Nimwifurizanye amahoro.
Imana yacu turakwinginze yiguhe wite ku muryango wawe, maze rwawusendereje ibyiza by'ijuru, ubufashe kuzirikira imigenzereze yacu ishaje, winjire mu bugingo bushya ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Uyu munsi ni icyumweru cya 16 dusanzwe umwaka wa Kiliziya abatagatifu tuzibuka muri iki cyumweru. None ni Maria Magdalena, ejo ku wa mbere Brigita, Apolinari, Ribori na Teofili, kwa kabiri Kristina na Kristiana, kwa gatatu Yakobo Mukuru, Kristofori, Teodomiri na Valentina, kwa kane Ana na Yoakimu, kwa gatanu Natalia na Pantaleo, kwa gatandatu Samusoni, Inoseni, Sanazari, Selisi na Victori. Icyumweru gitaha Marita, Rico, Beatrisi, Lazaro na Serafini. Nyagasengezi n'abandi namwe. Ushobora byose n'abandi. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Mujyane amahoro ya Kristo. Ishimwe Imana.